Banyarwanda, banyarwandakazi, hari abari mu gihugu imbere, hari n'abari hanze y'igihugu, abe mwese aho muri mu bihande bitandukanye by'iyi si, abumva ururimi nabwo rw'ikinyarwanda nubwo batari abanyarwanda, mwese ndabaramutsa, ndi umwe muri bene wanyu bavandimwe, abenshi musanzwe munkurikira kuri shene nkunze gutanga ibiganiro byigisho bikura abantu mu rujijo cyane cyane ku byerekeye ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bashobore kureba ibintu basobanukirwe neza kuko burya ikibazo kivuka cyangwa se navuga ngo ni akaga kari kuri benshi ni uko abantu bashobora gukora ibintu batazi impamvu zabyo cyangwa se bakagikora bakajya mu cyerekezo cy'uko abandi bagiyemo gusa ku buryo umwana ahora n'umunsi ukomeza turi kujya he akavuga ati nabonye abandi bagenda nanjye ndagenda ibyo ubona ko ibyo bikubaho muri rusange ugasanga abantu ntabwo bafata umwanya munini wo gutekereza ku byo bakora n'ibyo barimo. Ubwo rero igitumye nshaka kugira ngo kiganiro tugirana iki kiganiro cyo kikaba ntabwo cyerekeza cyane cyane mu guhugurana mu by'iyobokamana ngo wenda tugire ibyo twiga ngo twanakunda kubitanga twiga nk'ubuhanuzi cyangwa ibindi, ahubwo nshatse kugira ngo muri iyi minsi rwose yenda kugerageza kuganira ku bibazo navuga ngo bitwugarije nk'abanyarwanda cyangwa se bibugarije abantu bose ku isi hose niko nabibona, yenda natwe ku Rwanda tukaba turi mu buryo bw'umwihariko, ariko ngo burya ntabwo wajya gutekereza ku by'abandi utabanje kureba ibyawe. Ngira ngo ahanini nibande ku kibazo kituremereye, navuga ko aha kenshi tugerageza gushaka ibisubizo, abandi bene igihugu, abandi bavandimwe nabo bakagerageza gutanga ibitekerezo uko babibona, buri wese akagerageza gutanga umusanzu uko abyumva, ariko rimwe na rimwe hari igihe umuntu areba akavuga ati koko hari igihe umuntu ashaka kwibaza ikibazo kitari cyo. Iyo wibajije ikibazo kitari cyo ni ukuvuga ngo burya n'ubundi ushaka gutanga n'igisubizo kitari cyo, ugasanga tugiye kumera nk'aba baganga baba badasobanukiwe, ashobora kugenda akaba yavuga ati umuntu akavuga ati umuntu afite umuriro, aho kugira ngo ajye kureba icyateye uwo muriro ahubwo akavuga ati bumuhe utu tunini turamworohereza turamugabanyiriza umuriro, maze yabona ko kumuza utambutse akiyereka ko hari n'igihe n'umubiri ushobora kugira imbaraga kuko karwanya icyari kiwuteye, ariko atari cyo cyari ikibazo mu kuri. Natwe rero burya akenshi hari igihe twicara tukavuga tuti ibibazo dufite ni ibi n'ibi, ariko ibyo byose nabitekerejeho mfata umwanya munini uhagije kuko nkagenda nkabona nkareba nkatekerezaho nkasanga hari ahantu ho ikibazo cyari kiri kitarebwe neza, hatabaye umwanya wo kugira ngo abantu bimbike bagere mu mizi yacyo bashobora kuvuga ati dore ikibazo ngiki dufite. Ugasanga nyine tubaye nk'abo ngabo ushobora kuba yatanga umuti wo gukemura umuriro umuntu afite kandi atari aho kugira ngo bajye kureba icyateye uwo muriro. Natwe rero akenshi ubwo mvuze muri rusange ku bibazo navuga kiri ku isi hose, bituma buri muntu wese ahaguruka n'ubundi akashabika hirya hino, aba kuvuga ati tubeho nabaho gute, abashaka ikibazo cy'imibereho kandi imibereho akavuga ati shaka kubaho gute muneza ntuje ntunganywe. Ibyo rimwe na rimwe akenshi barabivutswa, haba ari sinavuga ngo ni mu gihugu cy'iwacu gusa, ahubwo turi kubibona ku isi hose, ntabwo nta hantu havuga ngo hatunganye. Ibyo nashatse kugira ngo turusheho kureba umuzi w'iki kibazo, nashatse kugira ngo dutekereze tujye kure cyane. Ntabwo umuntu yashaka kwibaza tuti igihugu cyiza nifuza
igihugu cyiza twifuza, kuki tutajya kubaza ahubwo nyiri umushinga w'ibyo byose? Iyo mvuga ngo nyiri umushinga w'ibyo byose, tuba tugomba gutangira tukanavuga ati byose ibyo byaturutse he? Imana umuremyi wa byose, ibi byose biriho kuri iyi si nta na kimwe kiriho kitari ku bushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana twebwe hari igihe rimwe rimwe tuba tutashobora gusobanukirwa n'impamvu ibi byabaye, ariko byose bijya biba byabereho kugira ngo bitwigishe. Reka yenda turebe ku ngero zifatika z'amateka yabayeho mu bihe bya kera cyane. Yenda tubwira ko mu mateka tuba tuyasoma, ndetse ndavuga nti ni amahire kuko twebwe nk'abanyarwanda benshi ni abakristo. Navuga ko bose bafite nubwo bari mu madini atandukanye, ariko nibura hari icyo kintu cyo kuvuga ko icyo gutinya Imana kiba baba batojwe, baba babwiwe, bakaba bemera ko ijambo ry'Imana Bibiliya iba irimo amategeko, irimo amahame, irimo amabwiriza yagombye gutuma abantu bashobora kubaho neza, bashobora kubana neza. Mbese ya mibanire, ndetse iyo turebye n'amategeko dufite twahawe nk'amategeko y'amategeko 10 dufite, mubona ko ayo mategeko yo ari ishingiro n'andi mategeko ibihugu bigenda byishyiraho byose usanga yose ashingiye kuri ariya mategeko 10. Nubwo akenshi nyine twaba benshi nyine bibareba hagati yabo ngo amategeko 6 uhereye ku rya 5, rya 5, rya 6, rya 7, rya 8, rya 9, rya 10, ariko n'ubundi tukugera tugasanga batubwira bati ayo mategeko yose n'ubundi akuye mu mategeko 2. Iri tegeko rya mbere ngo tugomba kubaha gukunda Imana n'umutima wacu n'ubwenge bwacu bwose, n'andi mategeko 6 akakubera mu gihe uvuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko nawe wikunda. Icyo ushaka ko bagukorera nawe uba aricyo ukorera abandi. Iryo ni nk'ihame, cyangwa se navuga ngo ni umurunga wagombye gutuma abantu bumva ko bashobora kubana neza. Muri uko kubana neza, buri wese akifuriza mugenzi we ibyiza, ndetse akaba yanamufasha kubigeraho, amufasha kubigeraho. N'amagambo tufite mu Baroma igice cya 15 umurongo wa 2 atubwira ngo buri muntu wese abere mugenzi we inyunganizi. Ugerageze kunganira mugenzi wawe mu bibazo yaba afite, ugerageze kumwunganira. Noneho reka duhere kuri ayo ni amagambo gira umushinga, ndavuga ni umushinga wuhe kuba gushyiraho ikiremwa muntu cyaje kikagera kuri ubwo butaka buri isi. Ni ukuvuga ngo icyo gihugu cyiza aho wifuza, ushobora kubona ati yenda ndifuza icyo gihugu ko henda ni heza kuko hari ubutunzi, hararumbuka, tuzahinga tweze. Ariko ntabwo aribyo bihagije, ahubwo ikindi gihe cyangwa gikomeye cyane ni uburyo abantu bazaba bari muri icyo gihugu, cyangwa se aho kuri aho hantu runaka, uburyo bwabo bazabana, imibanire yabo. Ariko turabona ko noneho ngo Imana yo mu rukundo rwayo iba yatanze amahame agomba kudufasha. Ayo mategeko, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ibyo ushaka ko bakugirira abo bari nabo bigirira abandi. Abaroma igice cya 15 umurongo wa 2, ubere mugenzi wawe inyunganizi, ntumubere umutwaro, ntumwifurize kuvuga ngo ibye niyo byabirembe ibye by'uriya muntu kuba amerewe neza birambabaje. Hoya, ahubwo ishimire ko amerewe neza, nawe ahubwo aze kwegera avuga ati uri icyo ngo namufasha kugira ngo nanjye amererwe neza. Murabona ko iryo hanze reka tugere ibyo hamwe neza tukarisesengura tukareba aho rituganisha. Ni ukuvuga ko njyewe umuturanyi wanjye igihe nzamwifuriza ibyiza, nawe akanyifuriza ibyiza, uwo muturanyi wanjye nawe afite undi baturanye. Ni ukuvuga ngo nawe azifurize neza uwo muturanyi uri hirya, uwo muturanyi we nawe amwifuriza ibyiza, maze iyo mikorere cyangwa se iyo mibereho nk'iyo, murabona ko yarangiza akarere kose, yarangiza igihugu cyose,
igihugu ndetse n'ubwoko cyabana n'ikindi bihugu biba bigiye kuvuga ngo n'igihugu kiba kigomba kubana n'ikindi neza, kubera ko bose bari kugenda kuri iri hame, kuri iryo hame rya nyir'umushinga ariwo Mana yo yaremye mu isi n'ijuru, igashyira ikarema n'abantu n'ibiriho byose, maze muri uwo mushinga murumva ko iyo ntambara n'ibiki by'ububi bwose ntabyo twagombye kubona. Ariko kubera ko Sekibi wabayeho kera, ndetse uyu mushinga Imana yateguraga uko tugiriho kuvuga ngo bayirimo abantu, uwo Sekibi we nawe agafite umugambi uvuga ngo ibyo byose, iyo mushinga wawe nzawukora, nzawudurumbanya, ntabwo nzemera kugerwaho nk'uko ubishaka, kuko ari ikigomeke. ubwo bwigomeke noneho ugasanga nabwo bugiye kugira bute, bugiye gukomeza, bugiye kugera mu bantu, noneho ya mibanire twifuzaga yagombye gutuma abantu bamererwa neza, babaho neza, yo muri cya gihugu bifuzaga kubaho, uburyo bifuzaga igihugu cyiza bifuzaga, Sekibi akagira ate, akajyamo akadurumbanya. Amagambo tuyafite mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 5:19. Reka yenda nyasome nubwo ntabwo nabasomeye, kugira ngo nibara tuve uwo muzi w'icyo kibazo dufite turemereye, kugira ngo duhereye ahangaha dushobore noneho gutekereza neza n'igisubizo, cyangwa se n'uburyo dushobora kuba twabona, ubwo tuvuga ngo igihugu twifuza, igihugu cyiza twifuza, ni gute twakibona. Noneho na ba bandi njya mbona akenshi nabo bagerageza kugitanga ibisubizo, bakagerageza bakavuga ati yenda si igisubizo cyawe iki n'iki, bwene nabwo twahita tuza kubona umuzi w'ikibazo neza, ibindi rero bikazakomerezaho. Ndetse n'abo bandi bose bari gutanga inyunganizi bari hirya hino, nabo bakaba bagira uwo mwanya wo kugira ngo barusheho kwimbika, cyangwa no kugira ngo wenda barusheho gusobanurira cyangwa se no kubwira abandi hirya hino bati hari ikintu cyiza koko tugomba guharanira, uburyo tugomba kukigeraho, dore uburyo tugomba kukigeraho. Aya magambo nk'uko navugaga mu rwambere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 19, dore ku murongo wa 18 biratubwira ngo tuzi yuko umuntu wese wabyawe n'Imana adakora ibyaha, ahubwo umwana Imana yabyaye amurinda, kandi wa mubi ntamukoreho. Uwo muntu Imana yabyaye, uwo muntu uri mu ruhande rw'Imana, Imana imusezeranya kumurinda ku buryo umubi adashobora kumugeraho. Mu gace k'icyenda bakatubwira ngo tuzi ko turi ab'Imana, naho ab'isi bose bari mu mubi. Ab'isi bose bari mu mubi. Nicyo ahangaha tubona neza yuko iyi si iri mu maboko ya Sekibi, iyi si iri mu maboko ya Satani. Wabibona hirya hino ku ngoro Imana zivutse. Ijambo ry'Imana ntabwo ijambo ry'Imana, iyo iri ijambo ry'Imana tuyifitemo amahame, nongere mbisubiremo, amategeko, amabwiriza ashobora kuba yadufasha kubana n'abandi neza, yadufasha kubaho mu mutuzo no mu mudendezo twifuza, uko twaba turi twose, kubera cyaki wa mujya y'amategeko twavugira igihe ahubwo mu mategeko abiri, imyangane ko tugomba gukora icyahisha mugenzi wacu ibyiza, tukabera mugenzi wacu inyunganizi, nawe umuntu wakubikora tubereye inyunganizi. Icyo nifuza ko bankorera, nanjye bari cyo nkorera mugenzi wanjye.
simbe nakorera mugenzi wanjye icyo nanjye nifuza ko cyangwa icyo icyo nanjye ntifuza ko cyankorera, ahubwo icyo nkoreye mugenzi wanjye mbe numva ko nanjye nshobora kugikorewe byaba ari uburyo bikwiriye. Ibyo tubifashe gutyo ni ukuvuga ngo ubaye uri umuyobozi aha n'aha mu nshingano uhawe, uba uzi ugomba kumenya ko utagomba kujya udakora ibirenze ibyo amategeko akwemerera. Ubaye uri umuyoborwa ukaba wumva ko ugomba gukurikiza amahame, amategeko, amabwiriza nk'uko n'ubundi nayo aba yarandikishijwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo ngewe kubera ko yenda nshobora kuba nabona imbaraga zinizi ngiye kwigomeka, ngiye kurengera. Ibi ngibi iyo tubivuga gutya ubona ko ahenshi tuvuga buti dukenera kuba mu gihugu dushobora dufitemo amahoro, ubwisanzure, mbese uburenganzira bwanjye bukaba nabwo butarengera ngo bubangamire abandi. Murumva ko Imana mu mategeko yaduhaye cyangwa se mu byo baduhaye byose hari icyo kintu cyo kugira ngo uwo mushinga wayo yashyize ku isi kugira ngo abana b'Imana, abo bana b'Imana ko tubaza kwibona, ndetse hari andi magambo n'umuntu muzabona muri urwa mbere rwa Yohana, ruva ari igice cya mbere, ntabwo nakwirwa njya kusoma menshi, abatubwira ngo batusore abana b'Imana ko bameze, mbese nakwiriye kubita intore cyane. Nkurikije ko nanone abenshi mwese aho muri hirya hino mufite ahantu yenda nubwo amadini agenda yenda bimwe hari byatagoreka, ariko nibura nzi ko hari ibyo nk'ibi ngibi nkamwe turi kuvuga ibyerekeye n'imibanire yacu, nubwo bashobora kubyirengagiza ariko bazi ko bihari, ndetse bashobora kubibabwira cyangwa nabo ubwanyu no mu matsinda muba muri hirya hino, nabo ubwanyu mufite za Bibiliya, mufite kujya mu gihe cyose muhora mureba muvuga muti mbese kuko ni igiki iki ngiki Imana iki twe kitubwiraho iki. Iyo bitekereza gutyo rero ngo Imana kitubwiraho iki, niho ndahira kubabwira nti iyo tukwibaza ngo igihugu cyiza twifuza twabonye ko bajya tukavuga tuti kuki ubwo tutabaza Imana, kuki tutabaza Imana ngo dusobanukirwe neza y'icyo gihugu twifuza ko kigomba kimeze. Kuko turamutse tubajije Imana ni ukuvuga ngo twaza tukareba ibyo yandikishije, ayo mahame yaduhaye, ayo mategeko yatanze agomba kudufasha, agomba gutuma abantu iyo mibanire y'abantu iba myiza, ntihagire ubangamira mugenzi we, ahubwo bose bakumva bagomba kunganirana. Uwo mushinga n'Imana yawutanze ubwayo, tuba tugomba kujya kureba iki Imana ubwayo ibivugaho. Kuki tutabaza Imana? Ubu none ikibazo kivutse rero nuko noneho abantu kuri iyi si hose turebye usanga buri bantu bose baba bifitiye izindi bindi bishyiriyeho ubwabo, ndetse bakishyiraho n'amategeko kugira ngo asigasire ibyo bifuza kugeraho. Byaba biri tubonye ngo abo b'isi bo bishakira iby'inyungu zabo z'iby'isi, maze noneho kugira ngo ibyo byose babigereho bakaba bashaka uburyo kwikubiraho byinshi. Niba bikubiyeho byinshi ni ukuvuga ngo bazatwara n'ibyabo na ba bandi babegere cyangwa se n'abandi twavuga ngo abaturanyi,
uwo ngo azagera azakora uko ashaka kose kugira ngo yungukire kuri mugenzi we, amwungukira, amunyaga, cyangwa se akoresha ubundi buriganya bwose bwatuma ibyo mbese yari afite undi abyijyanira. Ndetse muri izo mpamvu turabibona, haba ari mu kazi cyangwa ari mu biki, hari ugasanga umuntu batagenda nabwo bagenda akaguha n'inguzanyo, ariko niba aguha inguzanyo avuga ati ngo byose ngomba kumwungukaho iyo nguzanyo se, kandi igenda nawe ugasanga ubwo butunzi afite hari ahandi yabonye no mu buryo bwo kuriganya. Ibyo byose rero biri mu bintu ngo bibabaza Imana. Niba byose ibyo bibabaza Imana, ni ukuvuga ngo ibyo bintu ntabwo byagombye kuba byagombye kwamaganwa. Uwo nguwo byamagana ni ukuvuga ngo twavuga uwo muntu wafashe ayo mahame y'Imana akayagira ye, ayo mahame akamufasha kubaka umutima ku buryo umutima we wanga ikibi, buri gihe cyose agahora aharanira icyiza. Uwo nguwo aba ari inyangamugayo, ashobora buri gihe cyose no gushakira abandi ibyiza. Ni ukuvuga ngo ayo mahoro, nk'uko ko iyi si n'ubundi Satani nawe n'ubundi azagiramo uruhare rwe, birasaba kugira ngo inyangamugayo ziba ziri aho ngaho, ziba ziberera arizo zibera abandi umusemburo w'ibyiza, ndetse ari nazo zifata iyo nshingano yo gucyaha ibyo bibi. Ubwo noneho naduhengera twarebera kuko ibyo tugomba kubera mu ijambo ry'Imana. Noneho nkabona yakwibaza ati mbese nyangamugayo muri ayo madini murimo hirya hino, mbese koko muba mwumva mu nshingano mufite cyangwa se urwo ruhare rukomeye mufite rwo kugira ngo muzane abantu muri icyo kintu cyo guharanira ibyiza no kwanga ibibi? Ibyo ngibyo murabona uwo mushinga, uwo muganda, icyo kintu cyiza mwaba mukora mufasha kuba bashaka ngo mu cyo gihe kuvuga ngo hari ikintu abanyamadini muri hirya hino mufite gikomeye cyo kugira ngo abo bantu muri mufite aho ngaho mu madini yanyu, abayoboke banyu, mubereke neza akaga kaba gahari iyo abantu badashobora kwitandukanya n'ikibi, cyangwa se ngo bagicyahe, cyangwa se ngo bafashe uwo none nyiri kwishora mu kibi, ngo bamufashe kumwereka yuko ari kujya kure. Akarengane gakorerwa abantu agashobora gukorerwa undi, biba biteye agahinda iyo noneho bandi bagombye kuba batwaramo icyo cyangwa bagombye kuba inyangamugayo aribo noneho ubona bari kubikora. Ni ukuvuga ngo nta muntu wundi wo mu buyobokamana wagombye kugaragara mu bantu nk'abo ngabo. Yagombye gushyira imbere cyo kuvuga ngo nkundisha Uwiteka Imana yanjye n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose, nkunde mugenzi wanjye nanjye nk'uko nikunda. Ibyiza nifuza kugeraho byifuriza na mugenzi wanjye, ibyiza mugenzi wanjye mwifuriza nanjye ari nako Imana nanone ishaka kumpera muri mugisha kugira ngo koko ibyo bintu birusheho kunguka kugaragara kubw'imirimo yacu myiza, abandi no bahere ko bahimbaze Data wo mu ijuru, bahimbaze. Nitugira iryo shyaka ryo kudafatanya n'abo nkozi z'ibibi, nitugira iryo shyaka ryo kwereka abantu icyerekezo nyacyo, ntitwivange muri ibyo bibi inkozi z'ibibi ziri gukora, ahubwo tukagira ishyaka ryo kuzicyaha,
tutitaye ku cyo ziri cyo, nubwo rimwe na rimwe zo zivuga ngo zifite ubushobozi, ubwo bushobozi bwazo ntacyo baba bumaze imbere y'Imana ubwayo. Iyo itwemera kuvuga ngo ab'Imana irabarinda. Amagambo niyo twasomye nabonye gusubiramo rwa rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 18, batubwira ngo ab'Imana bo ndabarinda. Ibi ni Imana ibyivugira, abagira barinda. Ntabwo twagombye guterwa ubwoba n'ibyo, ahubwo twe twagombye kucyaha icyaha mu izina ryacyo, bityo bikaba byafasha n'abandi kucyanga ari ukukireka. Icyo nicyo gihugu mushobora kuba icyo gihugu cyiza ni twe ubwacu. Ni twe ubwacu tubifitemo uruhare runini cyane. Iyo mibanire yacu niyo ishobora gutuma aho turi haba heza. Ntabwo wavuga ngo ubutaka ubu n'ubu ngo nubwo harimo ubutunzi bw'iki byose, nawe aho waba uri hose uba ufite ikibisha kukubeshaho cyatuma ushobora kubaho neza, kuko icyo tugaye umugayo uri kwa kundi gushaka kubaho urekure birenze ibyo Imana yaguhaye, maze ugashaka ukagira ikintu cyo kwifuza iby'abandi. waba ugeze kwifuza iby'abandi ugashaka no kubona uburyo ubigeraho, ukabigeraho noneho wanduranyije, ndetse na rimwe noneho mu buryo budakwiriye. Ibyo zo ni ingero mpamvu ufite kandi wabona na hirya hino. Ahubwo nk'uko mbabwiye, iki kibazo cy'uvuga ngo igihugu cyiza twifuza cyo kigomba kuba kimeze gite, cyo kigomba kuba gikora gite. Mbese hari ahantu hano ku isi twavuga ngo hari igihugu cyiza niyo navuga ngo nagenda mujye kwibera hariya niho haba heza? Oya, ntabwo. Kugira ngo aho igihugu kibe cyiza ni twebwe ubwacu, niyo mitima yacu yari yanduye ishobora kongera ikezwa, ahubwo noneho ikagendera kuri ayo mahame n'amabwiriza duhabwa n'amategeko duhabwa mu mitima yacu. Nitugenda mu bushake bw'Imana, igihugu cyiza twakibona. Ntabwo igihugu cyiza tuzakibona kubera ko twakoresha imbaraga, ntabwo ari uko tuzari umuntu runaka ushaka uzakitugezaho cyangwa se wagiye watuma tumererwa neza, ahubwo imitima yacu igihe yanduye. Kuko amagambo tuyasomye rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 18 iratubwira ngo ab'Imana ndabarinda, ab'Imana izabarinda. Ariko none ngo isi nanone iri mu maboko y'abasekibi, ya Satani. Arizo mpamvu ushobora kubona hirya hino imivurungano, tukabona ubugizi bwa nabi. Akaga kavutse nuko ahubwo noneho ushobora kwishoramo ugafatanya nabo, wibwira uti yenda narindi gukora ibyiza, ahubwo ukasanga uri kubatiza umurindi muri ibyo bibakora, bityo rero ukaba ufatanya cyane. Ngo hari ibintu Imana yanga cyane, kuba wabona ikibi ntucyamagane, ugasa nkaho ntacyo kigutwaye, kandi hari abandi kimereye nabi, ukisa nkaho mbese ntacyo bikubwiye, ukumva ko uko waba wibera umutu, kuba wowe witurije ubwawe, ukumva ko biguha bihagije. Ni ukuvuga ngo icyo kintu wagombye gukora cyo kwifuriza, cya kintu cyo bavuga ngo icyo nifuza ko bankorera, nanjye numva ko nagikorera abandi. Ubwo ndi kuvuga mu byerekeranye n'amahanga hirya hino, murabona ko kuri muri iyi si hose hirya hino bamwe baravuga ati ibihugu bifitemo demokarasi, ibihugu bivuga ngo demokarasi ni ukuvuga ngo ni ubutegetsi buva ku baturage.